ese we zira ndirimba abana b'iki gihe basigaye bareba mwe mujye muzireba mwe murazizi indirimbo zirusha views Bruce Melody na uriya mutwe man ugasaga biliyoni 30 man ako cyubero yakuze yumva Dera Mukasi umwana w'imyaka 2 muri radio pam pam para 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 pam para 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 Dera Mukasi umukobwa wa Stanislas asomye wisi cyarayisinda ayicuruye ramucuranura paparararararara papaparaparaparapara ari nicaye mu gikoni nawe yicaye muri futeri abasisita bateranye ifaransa baradudubiza sinkamenye karinje bavuga burya kutiga birakatsindwa pamparararararara padatarararararara sha muri bakuru mwabagabo none uzi andri batanya ngo Tajisimana rayishaye banguka toyemo tori wacu barashaje nani faranga bagira ako nka buriya bubu yo yibeshya agategura guma yari gutwarwa nani buriya buhamya umaze ubundi nitugerayo nkore mu mufuka wiruke bari abantu bigishaga ubujura kuri radio ha twakomeje mwangomesheje kandi ngengera amagambo make mu buzima busanzwe nambaye karahanyuze mukanya turavuga amazina y'inka kambanze nakira umuntu amazina y'inka hako ndamwakira mukanya ari umuntu avanye mu bigogwe ubwo inka ziraha mukanya baraje bazivuga noneho ejo bundi nibwo mu Rugoma ni ku rusengero bateye indirimbo nibwo nahise menya ko ntaheruka gusenga none basigaye bihutisha ibiboro twararukodesheje use n'u Rwanda nimba bishyura ndetse Rugo twagurishije twari twaragize twarahunitse mu Rusenda hari urundi twaguze ruri mu Kajagari ariko muri weekend mu minsi y'imibyizi abari gym ku cyumweru tukakuramo ibyo ku buryo papa yakoze aga concept ubundi wakora gym ya gikristo tukajya dukubitamo indirimbo za Theo gusa tukabashyira ku murongo ngo tanda 1 ikigeragezo sikarandi kandi sinumurage umugabane wagabanwe byago bikokamye twagiye ayo warize wayahozwa tugende hari igihe ujya mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe akakuvuga bongorerana ngo ntibucya ariko bugacya icyo gihe twabonye abakiriya bangana na Melissa nta kintu twafatagaho kandi kubabwira ukuntu nasanze bari kuririmba indirimbo isanzwe mana ariko ntabimenye kwa kurimba mu mazuru uzi indirimbo yitwa ngo oya komeza uvuge n'undi wese urusha Melissa ijwi bo umwami Imana azanabara nicyo gituma namwara murayizi iyo ndirimbo mu barokore uzi kugira ngo ni igishinwa mwami Imana azanabara nicyo gituma namwara mwami Imana azanabara mwami Imana ese muri kuririmba ngo iki wumvamo kazamutabara ntumenye ngo ninde mwangomesheje twari tugiye guhera ku mwana wo kwishuri sibyo uyu mwana ngiyewe ndamuzi yakoze blague agiye gukora yazikoze muri Tunisia zirakora uruwa ryari wo bazaza 2 kangahe ese murabizi ko ari Genzi we muri ko kuganira hano mwebwe ndabizi muri Kigare uraza bakuriye Kimironko agafasha arahimuka nta muntu amenya ko ari umustar agahora n'umama ngo zabango jyanije kandi ara kazu k'amazi ugenda uzanira amazi kajya mureba atako si umama arabizi mani views mfite ubu ngubu arazizi
areba kuvanga arabiretse tero nkuru bashyira umukecuru hashye hakurya abasitari baba baragowe buriya ntimuriye tuwayeho nabi kwishyuza abantu nk'aba bakaza wagera iwanyu kumva umukecuru avuze ngo ntore se ngo isabune mu murogo iki ngo Melissa ari hanze we Melissa ubura tari yayo nasizeyo genda baguha isabune ukagera ukabanza ukanasobanura harimo abandi bantu ngo murumva mukecuru nimugoroba agura hano ari 300 yasize mu yamemo isabune katwakire Papa Gigi asubire kwiga. Papa Gigi uriye ubundi wakoze homework aho wakoze homework ariye amashime cyane kuri Papa Gigi. I need you in my life, I need you in my life, you know. Ibyo kuku meze mute minsi yaribaye myinshi cyane nari mbakumbuye kabisa. Noneho mu Rwanda reka twikomereze na Braga. Mu Rwanda bimaze kuba nk'umuco, ugasanga nk'iyo umuntu apfuye turaye dukora ikintu yakoraga. Ugasanga niba ari pasiteri karitsiye yose irateranye itangiye kurara ivuga ijambo ry'Imana nyine bavuga ibyiza byiwe. Sanga niba ari umuhanzi iryo joro ryose turifasha twumva indirimbo ziwe. None ejo bundi muri karitsiye hapfuye indaya. Ariko igitangaje wacaga ku rugo rw'ukagira ngo ni ikinimba bari kuhabyinira ngo noneho muri iriya minsi yashize habaye Saint Valentin tu yashije Cyabitanga ndamubonye ndamwibuka cyane. Murabizi ko Cyabitanga noneho umva ikintu gisekeje ikintu gisekeje mwabizi ko kera nyine bajyaga bakwita izina bitewe n'ikintu ukora. Ugasanga nibura akana keza bakise keza. None njye nibaza Cyabitanga watangaga ibiki kandi ibintu bijya niba nyine ejo bundi mu minsi yashize habaye Saint Valentin tu none nari nasezeranyije umukunzi wanjye ko ngomba kumujyana muri restaurant nyine atari nk'izi zo mu Rwanda. Noneho namusezeranyije kuzamujyana muri restaurant y'Abashinwa. Tujya mu mujyi tubona restaurant nyine iri icyapa ka restaurant y'Abashinwa. Turagenda mwinjizamo nyine ndamubwira ni umunsi ni surprise kubera ko dukundana ngomba kugeza aha ngaha. Turagiye turinjize ndebye kuri menu yabo nsanga iriho imvange. Ndavuga se ni gute restaurant y'Abashinwa yabiriho imvange? Mpita nihutira kubaza manager. Iyi restaurant ko mbona ari y'Abashinwa aho kumva ibiryo by'Abashinwa mukaba muri kunyereka imvange. Ngo ya ngo twe ntago rero ducuruza ibiryo by'Abashinwa ahubwo turira ku masahani y'Abashinwa. Rero kuri Saint Valentin bro wanje nyine nta mukunzi afite, ni umuntu nyine udakunda ibintu byo kujya muri relationship cyane. Ako buriya Cyabitanga ashobora kuba atanga ibyishimo ko ndabona mwishimye cyane. No buriya nyine mu Rwanda iyo ugiye kureba usanga indaya nicyo kintu cya mbere gitanga serivisi kikanongeza. Usanga niba basabye serivisi bashobora kukongeza. Noneho bro wanjye kuri Saint Valentin yaguze indaya. Yaguze 2,000 ariko yivuje 6,000. Bivuze ko yamwongeje indwara nyine. Reka mbatera agastori kanjye na papa. Nyine ntago tumeranye neza. Kubera ko ambwira nyine ngo njye gufata ubwene gihugu bw'u Rwanda. Nicyo kintu nyine tuba turi gupfata. Ngongereje imyaka njye gufata irangamuntu. Gusa nanjye mfite ikibazo ndajyanye nyine nambabaze mu ngire nk'inama. Njyewe mfite umwijima w'umunyakenya. Nkagira impyiko z'umuhinde. Ndibaza nzafata gute ubwene gihugu bwo mu Rwanda cyetse niba ubwene gihugu buri cocktail. Murakoze banyita Papa Gigi. King of